sibyo kandi nyine munangire neza rwose mwamicumbi urumva namubuze na telefone yanjye bayinyibiye mu gikapu byose babyibye ungiriye neza rwose wama n'icumbi nanjye najya nkora imirimo yose yo mu rugo. Urashaka icumbi? Imitwe y'abana b'uyu munsi ntabwo byakunda. Cumbikira umuntu akaza akajya mu nzu akakwiba akakumaraho kagucucura burundu. Babarira ndakwinginze njye ntago ndi umujura pe, ntago ndi umujura nuko n'ibyangombwa byanjye wenda babyibiye mu gikapu nta kintu na kimwe mfite, ariko uzabibona cumbikira byibura kimwe kimwe urabona ko ndi umuntu mwiza urahita ungumana nanjye mbabara ndagusabye. None se ko mfite umugabo mubi ko bitakunda ko nkucumbikira ko agira amahana gusanze hano rwose yamica, kereka byibura nabanje nkaganira nawe tukabiganiraho. Reka singiye gusenya. Wambabariye se ubu koko basi ukamwinginga nta kibazo ngenda ndibomboreka mu bishoboka byose nta kibazo ndi buteze pe, n'ukuri munyizere. Ye wa mukobwa we hariya n'umakane nta cumbi riri hano. Basi ibyo kurya basi ibindi turabivugana nyuma. N'ibyo kurya ntabihari. Wambabariye koko. Igendere abanyakigali ndabazi, igendere. Basi mbabara mu mazi yo kunywa ndakwinginze please. Mazi ntayahari. Ntayahari, igendere. So nta n'ikijumba basi. Ntabyo, igendere. Ntabwo uri kumva. Igendere ntabyo. Koko ngende. Nuko Imana ntabwo ndi umunyamitwe, nushaka ureba umwana wanjye, uyu mwana wanjye urabona yaba umuntu w'umunyamitwe. Umunyamitwe ni nyina ntabwo ari umwana. None se ubu ndakwinginze basi bikorera umwana wanjye, nawe ntabwo aheruka kubona amashereka kubera kubura ibyo kurya. Nakubwiye ngo igendere sindanateka. Ngaho genda. Genda ureba ahandi hantu, genda ureba ahandi hantu barakugaburira. Genda ureba ahandi hantu ufunguza. Genda igendere. Ntabwo ibyo nkubwira uri kubyumva. Ngaho genda vuba. Basi mazi yo kunywa yonyine. Yemuko, gwino hano. Ihanganye afite imbaraga, afite bakunze b'inzira y'umusaraba bashuje umwerereye hose mu masheko nako nono ahangaho bita isimba atangiye kugenda asabiriza icyo kurya ndetse ari no kugenda asabiriza icumbi. Urumva ko ari ibintu biteye agahinda cyane, urumva ko ari ibintu bibabaje cyane. Ese nono biraza kuba byagenda bite kangaho bita isimba amajije kuba yabona icumbi. Mbere yuko dukomeza ndagira ngo manze ujye muri comment ugira ijambo rimwe ubwira uno mukecuru bashije kuba yakumva Anita ubundi akabasha kuba yamuha icumbi. Ndagira ngo nawe nyerukire muri comment ugira ijambo rimwe ubwira uno mukecuru kugira ngo ibintu bishobora kuba byaryoha kandi ibintu bishobora kuba byakomeza kugenda neza muri no filime Inzira Y'umusaraba kandi babwire yuko nono ahangaho ibintu bigiye guhindura isono mugiye kubona ko ahangaho bita rugemwe bye bigiye kuba byarangira mugiye kubona ko rugemwe agiye kuba yakwatakwa na polisi. Ese nono rugemwe bwaze kuba yakurikira navuga ko ahangaho rugemwa ibyo bigiye kuba byarangira ko navuga ko ahangaho rugemwe byari kwigira byose ko navuga ko ahangaho rugemwe ibyo yakora byose uko yatera ubwoba kose ko ibyo bigiye kuba byajya ku karubanda kandi ko navuga ko polisi igiye kuba yamuzana nono ahangaho rugemwa ari bwaze kuba yabikoreye kino nono rugemwe ari bwaze kuba yahungiye nono rugemwe ari bwaze kuba yagiye nono ko rugemwe akamubaye ko nono rugemwe ibyo bigiye kuba byarangira kuko ndabizi ko ari byo mwifuza kandi aribyo benshi mushaka kugira mubone mubone rugemwa. Ibyo byose birangira mbere ko dukomeza ndagira ngo umanze wumve iri sengesho uwo bita EMILE akomeje kugenda asenga asaba Imana avuga ati Mana uzambabare uzampuze na ANITA uzambabare nzongere mpuye na ANITA kuko ndabizi ko unyumva. Rero mbere ko dukomeza nyaboneka ndagira ngo umanze wumve iri sengesho, ariko mbere yo kuryumva ndagira ngo umanze ukande kuri like kugira ngo bashe kuba warayikinga ino video kandi niba utere ukana subscribe nyaboneka ugerageze ukande subscribe twagiye twumve rino sengesho ubundi twikomeza tureba nibigiye kuba byakurikiye byose muri filime Inzira Y'Umusaraba no kubamara amatsiko. Rero nawe nyaboneka mbabara wumve rino sengesho wumve isengesho wo bita EMILE asenze kandi asenganya agahinda kenshi ndetse n'umubabaro mwinshi asaba Imana avuga ati Mana yanjye ndabizi uranyumva, ndabizi urimo kumva akababaro mfite,
ndabizi uri kumva agahinda kanjye mana, ndakwinginze data, garurira Anita wanjye. Mwami ni wowe waduhuje, ni wowe watumye menya Anita mana, byari biri mu mugambi wawe, bituma rero Anita mubura. Wituma nicwa n'agahinda mwami, wituma murandira mwami, umukunzi wanjye ntabwo ameze neza. ngira ngo nawe umajije kubyumva yuko anga wita Emile akomeje kugenda asengera Anita avuga ati Imana nanjye uzafashe uzarinde Anita zongere guhura nanjye. Imana ariko kumva yuko Imana iraza kuba yasubiza amasengesho ya Emile, ndagira ngo ujye muri comment wandikemo amen amen kugira ngo twereke yuko nawe wizeye yuko Imana iri bwaze kuba yakumva amasengesho ya Emile ndetse amasengesho ye ari bwaze kuba yasubizwa cyane ko twamashije no kubona yuko anga wita Anita nawe akomeje kugenda asengera Emile avuga ati Imana nanjye uzamfashe uzandindire Emile kandi uzamfashe nzongere mpure na Emile. Ese none bigiye kuba byagenda bitekanga turi kubona ko ngo bitarujye ndetse na Fabiola basheze bashaka kugira ngo batandukanye Emile ndetse na Anita, kandi mwabonye yuko anga ubita Anita yafatiwe ibihano bikomeye cyane ngira ngo bonye kwanga ibintu bitoroshye, ngira ngo bonye kwanga ngo bita Anita ibintu bitoroshye, ngira ngo bonye ko bamashije kuba bamukingirana. Ese none bizagenda gutanga ubita Anita zongera kuba yahura na Emile, ndabizi ko nawe iki kintu usigaye kubaza kandi ndabizi ko nawe usigaye bibaza uvuga ati ese none bizagenda gute, ese none Emile ari bwaze kuba yakora iki, Emile ari bwaze kuba yafatuhe mwanzuro. Gusa nagira ngo ko none anga ibintu bigiye kubyondagira nkubwire ko none anga ubita Emile agiye kuba yaza gutabara Anita. Ese iyi mipango ya Emile agiye kuba yapanga yuko yajya gushaka uburyo acikisha Anita ubundi bakajya kwibanira hano kure cyane bizakunda. Ndagira ngo nawe ujye muri comment nyaboneka utubwire nimba koko uri kumva ibintu bizakunda, nimba uri kumva yuko Emile kuba yakikisha Anita ari ibintu bizima cyangwa akwiye kuba yamwihorana, kuko ndabizi yuko ari benshi mwifuza kugira ngo mubone Anita ndetse na Emile bongeye kuba bahura. Ese none bizagenda gute kanga muri kubona ko ibintu bitoroshye kandi muri kubona yuko angaha ubita Rugemwe yasheze ko muri kubona kwanga Rugemwa nta bintu by'imikino, kandi Rugemwe ari kuvuga ko byagenda kose ugomba kuba wabana na Are, nutabana na Are ndaza kuba nakwica. Ngira ngo mbonye kwanga Rugemwe yaje kuba yasanga Anita ari kuvugisha Kamarade amubwira ati uze kumbwira Emile yuko mukunda kandi umbwirire Emile yuko ibyo navuze byose nabeshyaga, ibyo navuze byose nagiraga ngo nabare ubuzima bwanje, ubwira Emile yuko mukunda cyane kandi muhoza ku mutima iteka mba ndi kumutekereza kandi ndizi yuko rimwe tuzahura. Ese none bizagenda bwitekanga tubonye yuko hanga ubita Rugemwa nawe azanye umujinya udasanzwe ubita Rugemwa bwe Anita ati nutaramuka ubanye na Are nge nawe ntago ndisiko ntago uri umwana wanjye, nge nawe ibyanjye nawe tuzabirangizanya. Ese none Rugemwe kazanye icyuma agatera Anita ubwo bakamubwira ati nuramuka utaretse Emile nzakwica. Ese none bigiye kugenda gutangaha ahangaha Anita agiye kuba yakurikira Anita ko tubonye ko ahangaha Anita agize ubwoba bukomeye cyane, ndetse Anita avuze yuko atazongera gutekereza Emile ndetse agiye no kuba yakunda cyane Are. Ese none bizagenda bitangana no kuhangaha mu ibintu bigiye kuba byajya no kangaha umurege kwaka none kangaha ino film yacu igiye kuba yagira ahiryoshye cyane, ndetse no kuba yagana ku musozo. Ese none biraza kuba byagenda gute kanga twabonye yuko kangaha twabonye ko iribagiza asiganya agenda gakomeye cyane, iribagiza kumva yuko mama cyuse ndetse na papa cyuse bagiye kuba bagendagira ngo ubonye kwanga bimusijya agenda gakomeye cyane, ngira ngo ubonye kwangaha kubyakira bimugoye cyane. Ese none bizagenda gute kanga muri kubona yuko ino film yacu igiye kuba yagana ku musozo kandi iri gukomeza igera aho iryoshye kurushaho none kangaha ibintu bigiye kuba byaryo none kanga iby'umwari maze igihe kirekire mutegereje byo mwari maze igihe kirekire mwifuza mugiye gutangira kubona muri no film Inzira Y'Umusaraba. Rero nyamuneka nimba nayo koko ukuri Inzira Y'Umusaraba koko byukuri, nimba nayo koko ukurikirana Inzira Y'Umusaraba koko byukuri kandi uko wifuza kugira ngo ujye umenya buri kimwe cyose no mu gihe itasohotse, ujye umenya impamvu iyo no film itasohotse, ndagira ngo ubashe kuba wakana subscribe nurangiza ugerageze ufungure n'inzogera kugira ngo utazagiciko kandi uzajye uhora uri update ku bintu byose bibera muri no film Inzira Y'Umusaraba. Nababwiye yuko ngiye kuba nabatembereza, ngiye kuba nabageza ahantu no film Inzira Y'Umusaraba bibera ndetse mbereka n'ukuntu no film ikinwa. Gusa nagiye amabwiye ko none ahangaha ko ngiye kuba nabasho idasanzwe kuri no channel yacu. Rero nyamuneka nimba utari wa bumwe mu banyamuryango bacu, ndagira ngo ugerageze ukande subscribe kugira ngo ubashe kuba watwiyunga, ubashe kuba waba umwe mu banyamuryango bacu ndetse ubashe no kuba waba umukunzi wacu kugira ngo ibintu bikomeze kuba byajya kandi ibintu bikomeze kuba byarushaho kurya. Mwabonye ko ahangaha ngo bita
ubita isimbi yagiye kuba yasaba icumbi ndetse ubonaga yuko ari ibintu biteye agahinda, ubonaga yuko ari ibintu bibabaje cyane kubona umwana warubayeho nta kintu na kimwe buze, warubayeho mu buzima bwiza, warubayeho mu buzima bwakwifuzwa na buri umwe wese. Ngira ngo ubonye ko ahangaha atangiye kugenda asabiriza icyo kurya ndetse atangiye no kugenda asaba icumbi. Ese noneho biraza kuba byagenda gute ko tubonye ko gaha uno mukecuru umuhaye icumbi amubwiye yuko abana n'umugabo ugira amahane. Ese noneho biraza kuba byagenda gute ahangaha ko tubonye ko bamwakire ndetse n'umukecuru amubwiye ati garuka mwana wanjye nkubwire. Ese noneho bigiye kugenda gute? Ese ahangaha twavuga yuko isimba agiye kuba yabona icumbi, twavuga yuko ahangaha ubita isimbi agiye kuba yabona icumbi. Ese nawe uri kumva yuko ahangaha ahantu isimba agiye kuba yaba uri kumva kuba yahaba, dore ko muri kubona ko ibintu bidoroshye kandi muri kubona ko ahangaha ubita isimbi yamara amaje ndetse yiyemeje no kuba yakora uko ashoboye kose, ariko akarinda umwana akaguma kugumana n'umwana ndetse akaguma kunambana n'umwana we cyaba cyose ndetse akiyemeza kuba yarinda umwana we. Ese noneho bizagenda gute ko tubonye ko ahangaha ibintu bikomeje kuba byagorana, ko tubonye ko ahangaha ibintu bikomeje kuba byahindura isura, dore ko twamaje no kubona ko ahangaha Nyirantambara nawe akomeje kugenda avuga ati umwana wanjye isimbi kubera iki twamwiruka. Kugira ngo ubonye ko ahangaha ubita Nyirantambara atangiye kwicuza, atangiye kugenda yinginga Rugema amubwira ati wagaruye isimbi koko, isimbi kabayeho nabi, isimbi utarigeze umenyera kuba muri buriya buzima, ubu koko isimbi ameze ute, isimbi byagenze gute? Ngira ngo ubonye ko ahangaha ari ikintu cyatumye Nyirantambara ahangayika cyane. Ese noneho bigiye kugenda gute ko twabonye ko ahangaha na mushiki wa Rugemwa nawe yaje kuba yatuka Rugemwa ndetse na Nyirantambara akababwira nawe akababwira yuko ibintu bari gukora atari byo, ibintu bari gukora gufata umwana bakamwirukana, gufata umwana nkure bakamwirukana, ibintu bakoze ari ubunyamaswa bubi cyane. Ese noneho bizagenda bite? Sebo noneho ahangaha ko twabanje no kubona yuko Cyusa akomeje urugendo rwo kuba yahiga isimbi. Ese Cyusa azabasha kuba yabona isimbi? Cyusa azabona ahantu isimbi yagiye? Ese namubona bizagenda gute? Ese isimbi we azababarira Cyusa? Isimbi azigira babarira umuryango kwa Cyusa? Dore ko navuga ko ibi byose byabaye, dore ko navuga yuko kuba isimbi ari kugenda, kuba isimbi baramwirukanye ndetse kuba Rugemwa ndetse na Nyantambara bafashe umwanzuro wo kwirukana isimbi, ngira ngo mwabonye ko ari byose ari umuryango wo kwa Cyusa byose babitengira. Mwabonye ko ahangaha umuryango wo kwa Cyusa ugitangira kubwira Rugemwa ati duha isimbi tuzabaha amafaranga menshi ndetse tuzabaha amafaranga, tubasigira amafaranga yo kugira ngo yuko mwareze umwuzukuru wacu. Kugira ngo wahise ubona ko ahangaha Nyirantambara ndetse na Rugemwa, kubera ko mwabonye yuko Nyirantambara ndetse na Rugemwa bakunda amafaranga kurusha n'ikindi kintu cyose, ku buryo bashobora no kuba bakwica umwana wabo ariko bakabona amafaranga. Urumva ko rero ahangaha ari ibintu bitoroshye cyane, kandi urumva ko ahangaha isimbi atazigera ababarira umuryango wo kwa Cyusa, ko ibi byose biri kuba ni ukubera umuryango wo kwa Cyusa ndetse byose ni umuryango wo kwa Cyusa byose wabikoze, kuko iyo badatangira kubwira kwa Rugemwa ati tubaha amafaranga muduhe uriya mwana, ntabwo ibi byose byakabaye byarabaye. Ese noneho bizagenda bite kangaha mugiye kuba mwabona ko ibintu bigiye kuba byaba bombo karatinade, ibintu bigiye kuba byaryoha? Rero bakunze ba filime nyarwanda, iyo muri kubona ko noneho ibintu bigiye kuba byaryoha kandi mugiye kuba mwabona yuko ahangaha ubita Emile nawe agiye kuba yakora umupango utangaje cyane ndetse agiye no kuba yatungurana cyane, agiye kuba yatungura Rugemwa, dore ko navuye ko ahangaha Rugemwa nawe agiye kuba yakwikanga amagiye kubona ibyo ahangaha ubita Emile agiye kuba yakora, dore ko navuye ko Emile agiye kuza kuba yatabara Anita. Ese umupango wa Emile uzacamo umupango wa Emile wo kuba yaza gutabara Anita bizamukundira? Urumva ko ahangaha hari ibintu bigiye kuba byaryoha, noneho kangaha ibintu ariho bigiye kuba byahindurira sura, urumva ko ino filime yacu igiye kuba yagana ku musozi ndetse no kuba yagana iryoshye cyane. Babwira ati rero njyewe ni nanganshoreje, mbabwira ati ndabakunda cyane kandi mboza ku mutima, icyo mbasabye nuko mwakanda subscribe ubundi ibindi bigakomeza kugenda neza kandi tugakomeza kugenda dusobanukirwa byinshi kuri ino film Inzira Y'umusaraba. Dore ko nakubwira yuko nguhishiye ibintu byinshi ndetse ngufitiye agashye gakomeye cyane muri ino film Inzira Y'umusaraba, ndetse nababwira yuko mbafitiye akantu gateye amatsiko. Rero nyaboneka niba ushaka kugira ngo utazacikwa na buri kimwe cyose, ndagira ngo ugerageze ucyonde kuri subscribe kugira ngo ibintu bishobora kuba byagenda neza cyane, kandi binagukundira ufungure inzogera kugira ngo buri gikorwa cyose kizajya kibiranga ndetse na buri kintu cyose kizajya kibiranga uzajya ubasha kuba ukibona mu bambere, ndetse ujye ubona notification buri gihe twa uploadinze video ivuga ku Inzira Y'Umusaraba cyangwa twasuye aho Inzira Y'Umusaraba ikinirwa. Nababwira yuko ahangaha noneho ibintu bigiye kuba byajya. Babwira ati rero ndabakunda cyane kandi boza ku mutima, nyaboneka mugume gukurikira Inzira Y'Umusaraba kandi mugume kuyireba, kuko ini filime iryoshye cyane kandi filime irimo inyigisho zikomeye cyane. Ngira ngo namwe mugene mubona yuko ino filime ifite inyigisho zikomeye cyane, ndetse ari inyigisho ushobora kuba wayireba ukagira ibintu byinshi unguka ndetse ukagira n'ibintu byinshi umenya, kuko muri kubona ko ari filime iteguranye ubuhanga bukomeye cyane ndetse n'ubwenge. Rero nyaboneka nawe ndagira ngo rero mbere yuko nsoza, ndagira ngo nawe ujye muri comment ugire ikintu tubwira iyi no filime yakwigishije, ndetse utubwire ikintu no filime yakwigishije, kugira ngo ibintu bishobore kuba byajya kandi
dukomeze kugenda dusobanukirwa byinshi ndetse dukomeze no kugenda tuyireba dufite ikintu turi kuyikuramo tuyireba dufite vision yaho dushaka kugira. Ese noneho bizagenda biterugemwe azakanirwa urumukwiye naho mu gace gakurikiraho ndabizi ko nawe ariyo matsiko menshi ndetse n'icyo kintu uri kwibaza gusa najyabwiye ko noneho ahangaha ariho iruzinge ndetse ariho n'ibintu bigiye kuba byaryo. Ndagira ngo mbwire ko noneho mu gace gakurikiraho kagiye kuza ari umuriro ndetse kagiye no kuza ari umwotsi. Ndabakunda cyane kandi baza ku mutima. Ciao ciao, mujye munyihanganangira amagambo menshi gusa nta kundi nimba abantu bazira umunwa ngewe nzapfa mu ba mbere. Ciao ciao.